Nitwa Gashugi Faustin Kundi, nasezerewe mu ngabo by'umwihariko ndu Rexifal, ariko nyuma yo gutsindwa kwa guverinoma y'abatabazi narahunze njya muri Congo, mva muri Congo njya muri Congo Brazzaville, nabaye n'umusirikare, nabaga muri nite bita GRAC, bivuga groupement de renseignement et d'action commando, niho nabaga ndi umwe mu barinda abayobozi bo muri Congo Brazzaville. Nyuma naje kugaruka muri Congo ki twa muri Congo Brazzaville twageze muri 1997 gushyira n'umunani 1998 mu gihe Sassou Nguesso yarwanaga na Lissouba ajya guhirika ubutegetsi, nitwe twamufashije, turi bamwe mu bamufashije hamwe n'Abanyangura. Ko ndibuka twebwe nitwe twafashe ikibuga cy'indege cya Mayamaya hamwe n'umusozi muremure wa bita Montbarnier, tumufasha gusubira ku butegetsi dufatanije n'Abanyangura n'Abafaransa. Aba ex-fari bari bahari, nari umwe muri abo. Hanyuma Congo igihe habagaho kurwana n'u Rwanda, nibwo Kabila Pierre yatwitabaje kugira ngo tumufashe, avuga ngo nawe azadufasha kugaruka mu Rwanda. Urumva rero ubundi umwanzi w'umwanzi wawe aba abaye inshuti yawe. Icyo gihe twumvaga ikintu cyose cyadufasha kugaruka mu Rwanda byahitaga byumvikana vuba. Twahise tuva rero muri Congo Brazzaville, tugaruka tuza muri Congo Kinshasa gufasha guverinoma ya Kabila. Turarwana, turafatanya za Pepa, Pweto, za Moba, za Mtoto Moya, za Mbujimayi, aho habaga basirikare bacu. Njye nakoze muri za operasiyo zabaye Moba, Kara, Pepa, kuza Pweto na za Mtoto Moya. Nyuma tuza gutsindwa, ingabo z'u Rwanda ziradutsinda, badutsindiye za Pweto, tujya aho bita Ikamina, tuba Ikamina turi mu byo nk'ibyo nakwita reorganisation. Bavuga ko ari desarmement ariko ntabwo byari byo, byari reorganisation kuko n'ubundi imyitozo yarakomeje. Noneho tuza no gusubiranamo n'abazayirwa nanone, nubwo twari twarabafashije ariko bagezeho natwe baraduhinduka. Baduhindutse rero tuza gufata n'ikigo cya Kamina, baraduhindutse ariko turabarwanya turabanesha, dufata ikigo cyaho cy'Ikamina, dufata ibikoresho byinshi bishoboka, imbunda, imiti, ibintu byinshi. Duhita bafata icyemezo cyo kuva abari Kamina cyo guhita baza bakarujuranya abari muri est kuri kote ya Rwarakabije. Ubwo twebwe twarwanaga kuri kote ya guverinoma, twanabarwaga muri guverinoma ya Congo Kinshasa. Twari mu ngabo zi twebwe Abanyangura, Abanamibia, twari muri icyo gipande ariko duhembwa tugahabwa n'ibikoresho na guverinoma. Nibwo tumaze gusubiranamo abantu baje mu burasirazuba kugira ngo bafatanye n'izindi ngabo bajyane n'ibikoresho bari babonye. Ariko giye kubera kubona uko urugamba rwagendaga rugenda, nakoze analyse nkareba n'abayobozi twari dufite ubwabo ntibumvikanaga, haba Mudacumura, haba Mugaragu. Icyo gihe narenzaho bari bamaze kumufata agiye Arusha, noneho nza gukora analyse n'abandi bagenzi banjye, tureba intambara turwana, dusanga ni intambara itagira ni guerre sans but. Iyo ushobora kurwana intambara ukavuga uti mfite icyerekezo iki n'iki, ndashaka kugera kuri iki, ariko nagezeho tukabona nk'intambara y'inda cyangwa yo guproteja abayobozi bamwe mu bakoze jenoside cyangwa bagize gute kujya ngo tuzabasazishe. Kuko ntabwo warwana uvuga ngo ndashaka kujya mu gihugu ubwanyu namwe mubanza mukarwana. Mudacumura yahanganaga na Mugaragu, hakabamo Nord et Sud, bikaba ari ibice bitandukanye kuruta ko noneho byagezeho biruta kuba ya ntambara yabaye muri 1994 ya jenoside yakorewe Abatutsi. Ubona muri jenoside yakorewe Abatutsi bahigaga Abatutsi,
ariko twageze hariya noneho abakigana n'abanyenduga barahigana ukumva komanda yaba ari umunyenduga umukiga ntamwibonemo umukiga yaba ari komanda we umunyenduga ntamwibonemo byezo ndareba nsanga intambara turi kurwana nta ntego dufite niyo kwibana niyo kugira gute mfata icyemezo kuko hari abantu bari hano mu Rwanda nari mfite amakuru yabo abona Imana yamfashije nkagira uruhare mu kubahisha ubwo nahise mfata icyemezo rero jyewe cyo gutaha mu buryo bugoye ariko ndataha muri 2021 nibwo naje mu kwezi kwa 11 gushyira kwa 12 nageze mu Rwanda muri 2002 nakubwiye ko je naje n'indege kuva Kamina jyewe nyine mbonye binjiye mu mashyamba nahise mfata bagenzi banjye nkagenda ry'urwara umuntu inshuti yanjye ariko sha iri shyamba turi kwinjiramo iyi ntambara turwana ko nta kizagera ko tutazayitsinda mwaretse twitahira ureba umuntu udashobora kugutarayiza kujobora kubivuga nabi agafundika akaba karakubonye.